Barafinda Sejikubo Fred wigeze gushaka kwiyamamariza ku mwanya w'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2017 yongeye kwiyamamariza kuri uyu mwanya ubwo yazindukiraga kuri komisiyo y'igihugu y'amatora ndetse n'umugore we aje gutanga kandidatire nk'umukandida wigenga mu matora ateganyijwe muri Nyakanga 2024 y'umukuru w'igihugu avuga ko kuba komisiyo y'igihugu y'amatora yakiriye ubusabe bwe ibi bitamutunguye. First lady w'abarudu mu rudakazi yambaye hafi bihe byose kugeza aya magingo birumvikana urwo n'urutse abana mu gusinyisha mu kurinda umutekano mu rugo no kurinda umutekano aho ngiye niwe wari ubishinzwe no kwakira abashitsi abo hafi n'abakure urumva tuzananye mu rugendo mpaka kuri komisiyo y'amatora n'abandi benshi bagiye banyanyagiritse bari mu muhanda hose barinze umutekano wacu ntabwo twaze twenyine twaze na kipe ngari. Akomeza asobanura urugendo yakoze kugira gashobora ko yabona abamusinyira bagera muri 600 aho yabigereranyije no kurira umusozi wa Karisimbi. Anje bose nta numwe nahamahirwe kuko bose ndaje mbahige nicyo cyanzanye nta numwe nasigariza amahirwe rwose ndaje yose nyegukane muri presidence hanyuma cy'umutwe nicyo hasi nkuko nakabibabwiye kijyemo neza irubyiruko runitege ko nze kuruhindurira imibereho myiza abadafite igishoro cya miliyoni 6 ndaje mbakurireho imisoro bajye bakora bakwakwa nibageze igishoro cya miliyoni 6 babone gufata tini namba tangira gusora bityo rero bose nibazaje basore ingengo y'imari ziyongera ku buryo bushimisha kandi butangaje nabo batera imbere n'igihugu gitera imbere a East Africa African Nation. Ubutumwa nageza ku banyarwanda muri rusange ndabashimira abanyarwanda banyarwanda kazi imbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda dukunda cyane na East African Community na African Nation yose aho umunyarwanda n'umunyarwanda kazi n'umwana we mwana wacu ahava akagera rwose mbifurije gutuza kugira ituze rwose abari mu mahanga ndaze mbacyure n'abari imbere mu gihugu ndaze mbakungahaze none nabo mu mahanga imitungo bafite yose batahe mu mahanga batekane twitereze imbere igihugu cyatubyaye rwose abanyarwanda bashika mu mutekano ngiye kuwagurira ku isi yose batekane. Ibyo twageranyeho twese ibyo ndabimushimira kuko nta muntu wabikoze ku giti cyasinge wabikoze ku giti cyanjye cyangwa we wenyine ahubwo twabikoranye twese abanyarwanda muri rusange ngengo y'imari bakusanyize yashoboye kuyikoresha kubaka no guhagararira ibyubatswe neza ndaze mbisigasire hanyuma nongereho ibindi by'agatangazo by'akatarabonekaho nka za kebokazi bivuga by'indege byinshi mu ntara no mu turere ngomero z'amashanyarazi ngiye kubaka ijana urumva ndaze nongereho kwahagezeze none nge mbizamura imihanda urabona ko yubatse iyo hasi ndaze nyigereke itanu hejuru hanyuma ewana u Rwanda ruzabi isi y'ubukerarugendo tuzinziza amafaranga menshi mu ngengo y'imari ikuturutse kubutse ku bukerarugendo tugiye kwinjiriza igihugu cyacu twakunze kandi cyatubyaye mu Rwanda. Ikibazo cy'ubuzungu zayindaze nkikemure abazungu zayindaze bose mbahe amakarita bajye bakora kuko nicyo bita decentralization kwegereza abaturage service bariya abazungu zaye buriya n'abantu ushobora kubyaza umusaruro kuko ziriya n'ingufu z'igihugu mbaha amakarita bajye bakora byemewe nibageze igishoro cya miliyoni 6 babone gufata tini namba batangire basore bafate n'imyanya hirya no hino ba stationing aho bakorera aha hamwe natwe tubibafasha mu twubaka amagorofa maremare mu bisigara bya leta byose tubashirira mu business bakora cyane. Ni mu gihe Sejikubo Fred Barafinda agaragaza ko afite impamvu 200 nziza zakagombye gutuma abanyarwanda bamutora ndetse abonereho no kugaragaza ko izi mpamvu azazitangariza abanyarwanda mu gihe kiri imbere. Remy Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali. Bamwe mu bahinzi ba kawa batuye mu kagari ka Buteze mu murenge wa Gara baravuga ko bahuye n'igihombo gikomeye nyuma yo guha umusaruro wabo wa kawa umushoramari witwa Iyakaremye Jeremia ufite uruganda rutunganya ikawa muri uyu murenge wa Gara nyuma ngo ntabishyure ibyo bavuga ko byabateye igihombo gikomeye ndetse ngo bikabateranya n'abakozi bafashije aba bahinzi gusarura ikawa ndetse no kuzikorera. Bamwe bakanavuga ko byatumye inguzanyo bagiye bafata mu mabanki zijyahe inyungu nyinshi kubera gutinda kwishyurwa uyu musaruro wabo ndetse ngo bamwe mu bafite abanyeshuri ntibabashije gukurikirana amasomo yabo neza kubera kwirukanirwa amafaranga y'ishuri.
kuko kandi ngo n'ubwisungane mu kwivuza ntibabashije kubotanga akubera gutegereza kwishyurwa n'uyu mushoramari, aho bavuga ko bamwishyuza amafaranga asaga miliyoni ijana z'amafaranga y'u Rwanda. Kibazo dufite kwikawaye ngo koko nibyo uruganda rwaratwegeye, ariko rimwe na rimwe tugiye imbogamizi zuko tutabona n'amafaranga y'umusaruro ku gihe. Murabona guhera nko mu kwezi kwa gatatu ikawa zitangiye kwera kugeza na n'isaha amafaranga twari bwabone. Dufite ikibazo yuko twahaye uriya mushoramari nyir'uruganda hirya hariya tumuhiye umusaruro wacu ariko ntaratwishura. Turabangamiwe rero nyine nk'aba twakoresheje ahenda kudukubita amakofi. Jyewe ndashaka amafaranga yanjye dikeneye. Yewe ku ruganda ntashoye ikawa. Mashoye ikawa undi baza ngo bamuha amafaranga ibihumbi magana abiri ndi kumwe nabo. Izanjye ntibama amafaranga. None kugeza uyu munsi hari mu kwa gatatu, none tugeze mu kwa gatanu. Kandi nkeneye gutanga mituweli, mituweli twari buyitange muri uko kwa gatatu. None uyu munsi ngeze mu kwa gatanu ntarabona amafaranga. Ubwo twagerega kuri uru ruganda rutunganya ikawa rw'uyu mushoramari Iyakaremye Yeremiya yadutangarije ku itariki eshatu z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri n'ine aribwo azatangira kwishyura aba bahinzi bamuhaye umusaruro wabo ndetse n'abakozi akoresha muri rusange. Icyiciro cya gatatu cyo guca umusaruro wa nyuma nicyo batabonyeho amafaranga yabo, hagati bafite nk'imisoromo nk'itatu itarabashe kubaha amafaranga. Igihe gito cyane kitarambiranye rero kugira ngo muri kino cy'umweru turasoza none ibibazo by'amafaranga byashoje. Kira cy'umweru kizatangira ku wa mbere amafaranga abaturage bari buyafate yose, cyane ko tunabashimira ko baduhaye umusaruro wabo. Uyu munsi tunabizeza ko n'umusaruro wabo wabonye isoko ryiza, abakiriya bawishimiye uraryoshye. Yego, ugereranije ni nk'amafaranga angahe bishyuza? Mbo aho dukorera hose hano n'ahandi cyangwa dufite uruganda ndetse na Kigina dufite uruganda twishyura amafaranga miliyoni ijana. Urateganya ko bari bube bazishyuwe mu gihe kingana giti? Muri kiriya cyumweru kizatangira ku wa mbere bazaba bari kuyafata, ngira ngo bagatangiye kuyafata nko ku wa gatanu. Ariko manager nawe hari umuhungu wanjye dufatanyije icunga mutungo ry'izikawa amahugurwa ari mu Nyagatare, niyo mpamvu nabyimuriye ko bafatanya bagafata amafaranga ku wa mbere. Uru ruganda rukaba ari rwo aba bahinzi bari basanzwe bagemuramo umusaruro wabo wa kawa, rukaba rwubatse mu murenge wa Gara uwo mu karere ka Kirehe. Gatera Alphonse, BTN TV, Ikirehe, Iburasirazuba bw'u Rwanda. Noneho twebwe tukagira ikibazo cy'iri soko, kuba nta bwiherero rifite, twanagira duke mu isoko bakaza bakadusoresha bakaduca amafaranga. Abo ni bamwe mu bakorera ubucuruzi ndetse n'abahahira mu isoko rya Kinteko riherere mu murenge wa Gitoki wo mu karere ka Gatsibo, bavuga ko ngo bamaze imyaka isaga 14 iri soko barikoreramo ariko nta bwiherero rifite, ibyo bagaragaza nk'imbogamizi kuri bo. Babaze imyaka 14 ndi maze bona imyinshi ariko nta tuwarete wabona. Umuntu aburaho yihagarika mbega, naho ugiye umuntu aba yahafunze haba ari ku gipangu cye akahafunga ubwo ukaburaho wajya, bigasaba kwirukanka ukajya kure inyuma y'isoko. Ariko ahangaha uragenda ukikinga no ku gipangu cy'umuntu ukarekuraho kugira ngo uturike ubwo ukaba umwanduraho hasize ukaburagiye. Iri soko muri rusange nta bwiherero tubonamo, tugenda dusaba hirya no hino ubwiherero, umwanda wo ntiwabura kuko nta bwiherero buhari. Ubwiherero bwo ntabwo ahangaha rwose ubona hakekije aya mazu, nta bwiherero buhari. Iyo ushaka kugira ngo ubone ubwiherero uragenda ukajya ugashaka nka muri kabari ujya kugwa gukagura nk'umusururu. Nta bwiherero tugira kugeza iyi saha indwara turi gukura mu isoko zigiye no kudusenyera. Iri soko ubusanzwe ririma ku munsi wo ku wa mbere wa buri cyumweru, ariko mu minsi isanzwe usanga harimo abacuruzi bacuruza bimwe mu bicuruzwa byiganjemo ibiribwa, bakagaragaza ko bitewe n'uko ku munsi wo ku wa mbere usanga ari bajya ahuriyemo n'abaturage benshi cyane, bakagaragaza ko ku munsi wo ku wa kabiri usanga iri soko rikikijwe n'umwanda ukabije bitewe n'uko nta bwiherero rigira. Kubera rirema ku wa mbere, ku wa kabiri bucya impande zose huzuye umwanda kubera ko nta bwiherero dufite.
icyifuzo turifuza ko batwubakira ubwiherero kugira ngo badufashe badushakira ubwiherero tuzatwiramo turi ababyeyi abantu akora muri isoko abenshi bari ababyeyi ubwo rero kwicara tubonye tugenda twitsimba mu kungoza kubibambaza iby'abantu batwirukana batwirukaho twumva ari ikibazo Iki kibazo bitewe nuko bavuga ko ngo kimaze igihe kinini bakigaragaza ariko ntihagire igikorwa ubwo twatunganyaga inkuru twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'aka karere gusa n'ibyahise bidukundira ariko mu myaka ibiri itambutse ubwo twari twabajije umunyamabanga nshingwa w'ikorwa w'uyu murenge wa Gitoki Rugenga Manzi Steven iby'iki kibazo yari yadusubije atubwira ko iki kibazo basanzwe bakizi nk'inzego z'ubuyobozi turakize kuko abana kenshi bajya ku nzu kuko isoko ryegereye amazu menshi abantu aho bajya kwiyambaza so rero ubwo twavuganye nabo ko cyangwa bari babyifuza PSF yuko bakora ubwiherero rusange gusa twakoze ubuvugizi ku buyobozi dukuri twakora no gukomeza gukoresha uburyo buhari kuko nyine birumvikana isoko ntabwo ryubatse ubwo niryubakwa ibyo byose bizakemuka turabangamiwe ubu ngubu ni ikibazo dufite buri munsi turabivuga ntibagira icyo babikoraho bakabishyira mu nzagihe ubu turategereje niba bazaduha ubwiherero cyangwa batazabuduha Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo